Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo aho muherereye hose. Uno n'amahoro by'Umwami Yesu bibane namwe. Dushimye data kuri uyu munsi. Nicyo gituma dusenga ngo ubuntu bwe bugwire cyane uyu munsi ntuhushe icyo ashaka kubona, icyo ashaka kumenya. Aba ashaka kujya intambwe ashaka kutera ikuganisha heza kurushaho ikwigiza imbere kurushaho ikugira muzima kurushaho ikugira mushya kurushaho mu izina rya Yesu Kristo. Data shimwe cyane kubw'ukuri agenda atamurura mu maso yacu gicu cy'umwijima kigizwa hirya gishingiye ku kutamenya no kwitiranya ibihari. Turabona ko twababariwe mu buryo butangaje. Nacyo gituma imbabazi ari ikintu gikomeye. Kivuga gutandukanywa ariko gukurwa hamwe tugashyirwa ahandi. Ubwo twakuwaha twari dupfiriye dushyirwaho dukirira ariho muri Yesu dukuwe muri Adamu. Iki nicyo cyitwa kubabarirwa. Ni nacyo cyonyine cyaguhishurira umutima w'Imana ko ari cyo yakoze. Ibiri amambo Imana yabitarakoze umurimo ukukwiriye. Kuko nta kuntu wambabarira ngo kandi usige muri ikintera n'ubundi kuba mubi. Ahubwo unyimuye ukanshyira ahandi heza n'uniyo environment yanjye igahinduka. Mwamuze muri psychology musanzwe bavuga ngo mu bijyanye n'imitekerereze y'ubuzima bwa muntu yuko environment ahari ahaherereye ahanari hamugiraho uruhare rugera kuri 70% y'ibigenga ubuzima bwe yuko yitwara yuko yifata numango inyifato y'umuntu behaviors imyifato y'abantu uko bagenda babaho bishingira hanini kuri environment ahatuye awari numango aho yavukiye ahakuriye icyo kirera arimo nicyo gitegeka akenshi uko umuntu yitwa hakazaho 30% ishingiye gusa kumwihariko uwo muntu kuko abantu bose nubwo baba bari ahantu hamwe ushobora gusanga imyihariko cyangwa bitandukanye rwose kandi bose baravugiye ahantu hamwe cyangwa barize ahantu hamwe cyangwa barakuriye ahantu hamwe ariko ukabona inyifato yaba yitandukanye n'iyuri ariko ku rugero runini environment ikirere aho hantu muri gukorera habagiraho imbaraga zikomeye cyane. So now tuje mu by'umwuka muri Adamu niho twahoze kandi icyo twabaye cyo cyose n'icyo twakoraga cyose nibyo abantu benshi bagikora muri iki gihe babivomaga muri icyo kirere cya Adamu ku rugero rwa 70%. Urumva nibwo baafekte naho icya kabiri kandi bigaterwa n'imiterere yawe cyangwa icyo uri cyo muri kamera. Na ikindi cyari uko abantu bandujwe rwose ububi bubarimo kuko nicyo gice cy'icyo baricyo. Noneho ibyo bintu birangiye urangije ukimukwa ukimurwa ugakurwa wanu muri environment wari urimo icyakabiri ugahindurirwa inkomoko cyangwa icyuricyo icyo nicyo cyaba mu gakiza uhindurwa icyuricyo kuko uhabwa ishusho y'ukuri uriwe gukura aravumburwa muri Yesu Kristo. Yesu ahinduka
isusho y'icyuricyo. Icyakabiri, noneho nahushyizwe hitwa muri Kristo Yesu. Urumva uhinduriwe ikirere, urangije uhindurirwa n'icyuricyo. Kubw'ibyo, ibyo birahagije gutuma umuntu agendera muri icyo cyerekezo gishya yashyizwemo. Now, nicyo gituma ubutumwa bwiza bukuzo ngo bugwa makuru yuko wimutse. Impamvu abantu baba bakiriho nka mbere nuko kwemera ibishya bakareka ibya kera cyangwa bakabona yuko ibya kera byagiye ibishya byaje, niho haba ikibazo. Transition period, iki kintu cyitwa kwambuka ukimuka. Ndavuga ngo no kwimuka bisanzwe uva mu rugo rumwe ujya ahandi, cyangwa kwimuka wari utuye muri karitsiye imwe ukajya ahandi, cyangwa mu nzu imwe ukajya ahandi, ari ukuntu bigora, hari n'ibyangirika byinshi. Mu by'ukuri ntabwo ari ibintu byiza, si byiza muri icyo gikorwa kiba kiri kuba. Yet nyamara kandi ni byiza cyane, kuko ushobora gusanga aho uri kuva ari ahantu habi, uri kujya heza kurushaho. Uri kubibona? Ubwo ndi kuvuga biramutse bimeze gute. Kubw'ibyo, ntabwo benshi cyababayeho rero si uko batimutse ngo bahindurirwe ikirere, bahindurirwe n'inkomoko, ahubwo ni uko iyo yimuka, iryo yimuka ritamenyekanye. Ubundi ubutumwa bwiza icyo bwishurira ni ukubwishura ko wanu warimutse, icya kabiri uretse kwimuka wanahinduriwe inkomoko. So ubwo ngubwo kubw'ibyo nubyakira ukabyumva neza, ukabituzwamo, ukabituramo, ukabitekereza, ukabyibwira, uzatangira kubona ubuzima bwawe bufata icyerekezo cy'aho uri. Ubundi nuko bikoze kandi biroroshye iyo ubyumvishije gutyo, birakomera iyo utabyumvishije. Yohana igice cya 12 umurongo wa 32 aratubwira ngo nanjye nimanikwa hejuru y'isi nziherereza abantu bose. Nanjye nimanikwa hejuru y'isi. I love this. Nanjye nimanikwa hejuru y'isi. Can you imagine ngo amanitswe hejuru y'isi? Kuko ushobora kwibaza, yari amaze kuvuga iby'umutware w'ab'isi ubaye iki? Ubaye igiciro. Banza wumvira ijambo ngo nanjye nimanikwa hejuru y'isi. Kuki se amanikwa hejuru y'isi? Mu by'ukuri yari amavuga icyavuga umusaraba, niwo yapfiriye, niwo yamanitswe. Ariko aravuga ati ukuriya kumanikwa mwe kugira ngo ni ukumanikwa koroshye, mwe gutekereza igiti cy'umusaraba kiraho, no, nari manitswe hejuru y'isi. Ubwo uzi ikintu ari kwerekana, kuko uramutse umanitswe, reka mvuge ku musaraba igorogota nk'uko tubibona mu mateka, akaba ariko bimeze gusa mu buryo bumeze gutyo. Ubwo numva ngo mu by'ukuri abakubonye birumvikana nabo nabo bonyine bagace runaka bapfiriyemo. Kandi niko byagenze, hari abamubonye hanyuma baba witnesses of what they saw, babaye abahamya b'ibyo babonye. Ariko ndagira ngo mwumve iki kintu kiratangaje. Oh Jesus, see, Yesu ntabwo yaje gupfira Abayahudi, Yesu yaje gupfira isi yose. Reba nawe ukavuze ngo nanjye nimanikwa hejuru y'isi. Si? Nanjye nimanikwa hejuru y'isi. When the Son of Man is lifted up. Niko handitse. So yambo yerekana uburyo umunsi azamanikwa, burya ntabwo azaba amanitswe gusa ku musaraba mu gace runaka, azaba amanitswe hejuru y'isi. Azaba hari icyo ari gukorera isi yose. Iki gikorwa kizaba gifite ingaruka, kizaba gifite ubusobanuro, kizaba gifite aho gihuriye n'isi yose. Nanjye nimanikwa hejuru y'isi. Oh Lord. Nanjye nimanikwa hejuru y'isi. Reba uburyo gifite aho gihuriye n'inyoko muntu yose, aravuga ngo nziherereza aho abantu bose. Na urimo. That is why twerekana ko umusaraba, kuko nibyo tubona,
umusaraba kari agasongera k'amateka ya muntu. Ntabwo ari si ibi bitandukanye n'ibyabaye kuri Sinai, abagiye abayahudi abayuda bahawe amategeko. Imana ibonekera Mose hanyuma abayuda bagahabwa amategeko. Twese ibyo bintu ntabwo byakorewe isi yose, byakorewe abo b'icyo gihe. Ariko banza urebe nk'ikintu kirimo hano ngo nanjye nimanikwa hejuru y'isi bakundwa n'icyo ari guto. Iki gituma ari kuvuga n'ibi bintu, igituma ari kubivuga mwibuke byahereye ku nkuru yo hejuru, aho abayahudi abagiriki bahagarariye abanyamahanga bashakaga kureba Yesu. Bari baje mu rusengero, bari abantu bemeye kandi bizeye ibyo abayuda bemeye, ariko nubwo bari babyemeye mu rusengero hari harimo urukuta. Urwo rukuta rwatandukanyaga abanyamahanga ndetse n'abayuda. Ubwo byavuga ngo bazahora ari klase ya kabiri, bazahora ntibazigera baza mu bumwe bwuzuye n'abayuda. Abayuda bazahora ari ab'imbere, mwe muzahora muri aba kabiri uko mwabigenza kose, mwe muri abo yasitayeho. My God. Mwe murabagwiririye ineza yapfuye kugwaho gutya, ariko ntabwo mwari mu mugambi. Oh my man. Oh Jesus. Si nusoma Bibiliya ugasanga hari ababivuze gutyo. You know, ikibazo ni uko abantu basoma buhumyi Bible kabisa. Kuko iyi ndwara yo kumva ko ari uko bimeze na Petero yari ayifite, Imana irayimuvura mu gice cya 11 cy'Abakorinto cy'ibyakozwe n'intumwa. Aratangara cyane ubwo Imana yambwiraga ngo bagurye inyamaswa ikintu cy'icyenda kimanutse, aravuga wapi wapi, njyewe kuva navuka sindarya ikintu cyanduye. None Imana iramwira iti ni gute wita ibyo nejeje ko byanduye? Ubwo uzabe ibyo yitaga ibyanduye bari abanyamahanga. Nubwo yari ageze mu gice cya 11, mu gice cya 2 yarakoze ibitangaza, mu gice cya 5 barakoze ibitangaza, mu gice cya 11 yari afite ikibazo kimwe n'abandi bayahudi. Imana itoranya inkingi ikomeye yitwa Petero ngo yerekane ikibazo abayuda banafite, nubwo bari baramenyeho bimwe. Bari bakeneye n'abanyamahanga, batekereza ko abanyamahanga bo batigeze bahabwa ibyakugakiza, bakomereje mu gihe w'abayahudi. Ni nabo benshi bibeshyera iyo basomye bakavuga batenure base ko atari bo ba mbere. No, ni indwara bari barwaye, nabo bari bakeneye kuvurwa, kuko iyi myumvire bari bafite yaje gukosorwa n'Imana muri Kristo Yesu, by'umwihariko yahagurutsa Pawulo. Nacyo gituma na ministry ya Yesu mbere y'uko apfa yaravuze ngo nawufata ibyo kurya by'abana ngo abigaburire, mbwa ari kuvuga abanyamahanga, kuko yari icyo gihe yari restricted muri ministry ye yo ku isi, ari gushaka gusoza ibyari byanditswe mu mategeko y'Abayuda n'ibyo byari bivuzwe byose mu buhanuzi bwabo, kugarukira ku miryango 12 y'Abisirayeli yazimiye. Ubu ninarangiza kubisoza kugira ngo abereke ko ari we wavugwaga, yinjire mu cyamuzanye cy'ukuri. Yazanywe n'inyoko muntu yose, ntabwo yazanywe n'agatsiko n'agatsinda k'abantu bamwe nk'uko benshi bashaka kubitekereza gutyo. Nanjye nimanikwa hejuru y'isi nziherereza iki abantu bose? Si intego ye yari abantu bose. Forget gutekereza ngo abayuda nibo babanza ngo hanyuma abayahudi abanyamahanga bagakurikira. No way. Naho ubona byanditswe, you see Revelation ni ishujwa riri progressive, bagenda kuko nabo bagiye bahishurwa nyuma. Reba Petero muri icyo gihe yahise avuga ngo mbonye yuko mu mahanga yose uyemeraga kuri ibyo gukiranukira, uyubaga kuri ibyo gukiranukira mwemera. Ubwo yari atangiye kuvuga nari nzi ko bitari mu mahanga yose. Ubwo nubwo ateyo nambwe si aracyafite indwara, kuko ari ngo uyubaga kuri ibyo gukiranukira mwemera, nkaho bo bayubakibaga kuri ibyo gukiranuka ikabemera. No, mu gice cya 15 arabihindura, ha yi ayishurirwa ibindi. Nicyo gituma ndikubwira ngo just because umwe yabivuze ntugarukira aho uvumbure. Bagiye bahindura imyumvire n'imitekerereze uko Imana yagiye bayishurira, ibereka wapa agakiza n'agaraka b'Isirayeli. Agakiza ni iki nk'uko nababwiye, ni soteria. Ninde wari urwaye ukeneye muganga? N'abarwayi bose, ntabwo ari abarwayi bamwe.
ninde se wari urwaye kubw'ibyo ninde ufite uburenganzira ku muti abandi bakaba badafite uburenganzira ku muti think about nawe bitekereza usanze abarwayi baraho ngo bamwe urabavuye abandi urinde suri ubwiyo ni imana y'ukuri cyangwa ni ya mitekereza yangiritse yabamwe come on nanjye ni mara hejuru ni imana iko hejuru yise nzihereza abantu bose yari intego y'imana shalom shalom watwikuriye